bariya bagwa mu byaha tukabarekeramo, bariya tubona bagendera gana ku cyaha tukabareka bagakomeza kugendera muri izo nzira, ni urubanza kuri twebwe, amaraso yabo ari kuri twebwe abera. Iki kuzanwa no kumva ijambo rya Yesu Kristo, kandi ni twebwe turifite, nitwe twahawe iryo jambo ry'umwuzuro kugira ngo turigeze ku batarargira gute, ku batararyakira. Zirikana aya magambo, Abagalatiya igice cya 6:1 haravuga ngo, ariko bene data, umuntu niyadukwaho n'icyaha, mwebwe ab'umwuka mugaruze uwo muntu umwuka w'ubugwaneza, ariko umuntu wese yirinde kugira ngo nawe adashukwa. Amen, haleluya. Muri kino gihe turimo, sibye ko atari muri kino gihe gusa, ahubwo no mu bihe byabanje, abantu baragwa bakabura ababegura, ahubwo bakabona bashyushya inkuru z'ibyo baguyemo, z'amabi bakoze, z'ibyo basigaye bagenderamo. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ninde uzahagarara ku musozi w'Uwiteka, ngo ninde uzaguma mu ihema ry'Uwiteka. Umwanditsi wa Zaburi arondora ibintu byinshi arangira aravuga ngo ni umuntu udashyushya inkuru y'umuturanyi we. Haleluya. Iyo umuturanyi wawe, iyo mwene so aguye mu cyaha, iyo mwene so akoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, iyo mwene so yisanze mu busambanyi, iyo mwene so atwariye inda iwabo, ntabwo uba ugomba gushyushya inkuru yiwe. Haleluya. Ahubwo icyo uba ugomba gukora ni iki Umugalatiya arimo agira gute, arimo atubwira, ugomba kumugaruza umwuka w'ubugwaneza. Wowe urahari, wowe ubonye yuko yaguye, wowe ubonye yuko hari inzira arimo kugenderamo zidatunganye, zitanejeje Uwiteka, ni wowe ufite umukoro wo kugira gute, wo kumugarura. Haleluya. Ezekiyeli 3:20 bivuze ngo, kandi umukiranutsi nareka gukiranuka kwe agakora ibyo gukiranirwa, nzashyira igisitaza imbere ye kandi azapfa, kuko utamuburiye agapfira mu cyaha cye, kandi imirimo ye yo gukiranuka yakoze ntizibuka ukundi, ariko ni wowe nzabaza amaraso yiwe. Bariya bagwa mu byaha tukabarekeramo, bariya tubona bagendera mu nzira zigana ku cyaha tukabareka bagakomeza kugendera muri izo nzira, ni urubanza kuri twebwe, amaraso yabo ari kuri twebwe abera. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo muri umucyo. Haleluya. Kandi ngo muri umunyu, ni twebwe dufite umucyo wo kumurikira abari mu isi, nitwe dufite ubushobozi bwo kuryoshya isi. Ibitagenda neza ni umukoro wacu, niko kazi kacu. Kuba tubibona rero ntabwo twakabaye tugira gute, ntabwo twakabaye tubyasasa ngo dushyushye inkuru z'abaturanyi bacu, dushyushye inkuru z'abatari mu gakiza, dushyushye inkuru z'abavuye mu byizerwa. Haleluya. Nk'uko akazi ukora ibitagenda neza utashobora kuba nyambere wo kubibwira abandi, wo kubyamamaza, ngo hari ibyo nabonye nakabaye nkoze cyangwa se nakoze bitarimo kugenda neza, ahubwo kubyihererana ukagira bwangu, ugakora uko ushoboye kugira ngo bigende neza. Ni nako umuturanyi wawe, ni nako mwene se waguye mu cyaha yakabaye agira gute, agushishikaza, wakabaye ushishikazwa no kugira gute, no kumugarura, kuko ni umukoro wawe. Haleluya. Abatizera nabo ni umukoro wawe, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo bamwambaza bate bataramwizera, kandi ngo bamwizera bate. Haleluya. Bataramwumva, bataramubwirwa. Haleluya. kandi bamwumva bate ari ntawe ababwirije. Ni wowe ukwiriye kubabwiriza abantu bose batari mu gakiza, abantu bose uri kubona bagendera mu nzira zidatunganye, zidakwiriye, zitari nziza, zitanejeje umwami. Ni umukoro wawe, niwe wakabaye ubamenyesha iyo nzira, niwe wakabaye ubatoza iyo nzira, niwe wakabaye ubafata ukuboko ukabayobora muri iyo nzira. Wowe wabashije kwinyuramo, wowe ubashije kumenya ukuri, wowe ubashije kuba uri mu mucyo, ni wowe ukwiriye kurandata impumyi ziri mu mwijima ukazikura muri uwo mwijima. Hari iki ijambo ry'Imana ryatubwiye, ariko ngo ugomba kwitondera, ugomba kwitondera uburyo ubikora. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ariko umuntu wese yirinde kugira ngo nawe adashukwa. Haleluya. Burya umuntu uri mu mwobo aba afite ubushobozi bwo kugukuriramo kurusha uko wowe ufite ubushobozi bwo kumukuramo. Niyo mpamvu mu gihe ugiye gukura mwene so waguye mu mwobo, mwene so waguye mu cyaha, ugomba kugira gute, ugomba kwitonda, ugomba gufata ibihe ugasenga, ukaba ufite imbaraga, ugomba kugenda umeze gute, uri umusirikare witeguye kurwana, kuko imbaraga ziba zimufashe, imyuri ibimuboshye
yarushye, ntabwo iba ishaka kumurekura. Rero ugomba kugenda nawe uri iki? Nawe wuzuye imbaraga. Haleluya. Ugomba kugenda wigengesereye kugira ngo nawe utagira gute? Udashukwa. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryatubwiraga kugarura bene data. Abaguye ni twebwe dufite kubagarura, abagiye kure y'umusaraba ni twebwe dufite kubagarura, ndetse n'abatarawugeraho n'abatarizera ni twebwe dufite umukoro wo kugira gute? Wo kubabwiriza, kuko kwizera kuzanwa n'iki? Kuzanwa no kumva ijambo rya Yesu Kristo, kandi ni twebwe turifite, nitwe twahawe iryo jambo ry'umwuzuro kugira ngo turigeze ku bataragira gute? Ku batararyakira, ku bataramenya agakiza, ku bataramenya uwo mwami n'ibyiza, haleluya, biri muri ako gakiza. Ni twebwe rero ababigezemo, ababihagazemo, ababigenderamo, dufite kugira gute? Dufite kubibabwira. Haleluya. Komeze kuzirikana ayo magambo. Abahaguye bagarure, abari kugendera mu nzira zidatunganye bagarure, abari kure y'umusaraba ujye kubazana ubagire gute? Ubagarure. Naho kubavuga, kwirirwa ubasebya, kwirirwa uvuga ngo runaka yakoze ibi n'ibi ngibi, ntabwo ari ibintu bigukwiriye. Shalom shalom.